ザボリン社。Chasu. Kubano baje nyuma nitwa Mbarubuke Jean Claude. Mu Marchazo niho nkorera umurimo w'Imana. Hanyuma nimureke dusome ijambo ry'Imana tuganire gatoya mu gihe gihari nubundi itorero rifite nyiraryo. Dusome intego y'igiterane yanditse muri Zaburi ijana na mirongo itatu na gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu. Abantu bafite Bibiliya dusome intego y'iki giterane iri muri Zaburi ijana na mirongo itatu na gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu. Hari ijambo rivuga ngo yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nibyo, ubisomye neza, yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi. Twongereho ijambo riri mu rwandiko rwa Yakobo ibice bitanu umurongo wa cumi na gatatu. Ngaho ngaho naho hariho akadomo, mwakabonye kariya akadomo? Rero karavuga ngo ruhuka. Hanyuma ngaho ruhuka, bumba Bibiliya, tuganire mu magambo atari manini, atari menshi. Mu gihe kitari kinini, mureke tuvuge ngo ubuzima busenga. Amen. Amen. Tuganire ubuzima busenga, ku ijambo rivuga ngo ubuzima busenga. Urebye iyi Zaburi ni indirimbo Dawidi yari arimo aririmba. Iyi Zaburi iragaragaza yuko hari ahantu twavuye, hari n'ahandi twagize gute twagiye. Kuko isomye neza urasanga ngo twari hasi, ariko ngo Imana iratuzamura. Kuko Bibiliya iravuze ngo kubw'imbabazi zayo twari ducishijwe bugufi, ariko Uwiteka aratwibuka. Nagira ngo nkumenyeshe kano kantu, we kora ibyo ugomba gukora, Imana izi icyo igomba gukora. Amen. Kora ibyo ugomba gukora, Imana nayo izi icyo igomba gukora. Mu buzima bwacu tubamo bwa buri munsi, Imana ifite ukuntu yabwubatse ku buryo bukomeye. Imanura abantu mu nzego, ikazamura abandi mu nzego. Uyu muntu wamanutse mu rwego aba arimo yibutsa Imana buri munsi, ayibwira ngo Mana nkeneye kuzamuka mu rwego. Uyu muntu nawe azamutse mu rwego arubaka inzu ya miliyoni mirongo itatu, Leta ikashinga ibirenge ati ni wowe ufite inzu nziza muri karitsiye Soro, waguze vewiti nayo ugomba kuyisorera. Hanyuma aba bantu bagahurira ku karago, buri wese arimo avuga ngo Mana yibutse Imana nkeneye umusoro, undi nawe ati nkeneye aho kuba, undi nawe ati Mana nyibuka, undi nawe ati nyibuka. Hanyuma Imana ikikundira ko twibera muri ubwo buzima. Imana ikikundira ko twirirwa twikumbagaza aho ngaho. Mana, nagira ngo nkubwire ngo Imana iguha byose, ariko ni isigama akantu kakwereka kuri umuntu, irakagusigiramo kakwereka yuko uri umuntu. Nta mbaraga ufite, ukwiriye kujya kwikubita imbere y'Imana ukajya uyibwira ngo Mana nyibuka. Nusoma neza, Abisiraheli bari mu Egiputa ngo barimo bababazwa ku buryo bukomeye, bakajya babwira Imana bati Imana watujyanye mu gihugu iwacu tukajya twirira bwa buki tukanywa na ya mata wahoze watubwiye wereye kera. Farawo wabihaze uri hariya hejuru nawe yarembejwe n'ibikeri mu gihugu, arimo arabwira Mose ati takambira Uwiteka Imana yawe inkurira ibikeri n'inda mu gihugu. Hanyuma ngo Imana igiye kwitegereza Abisiraheli ngo yumve umuniho wabo, ngo irangishe iribuka, yibuka isezerano yagiranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo, ngo Imana ireba Abisiraheli
irangije imenye uko bameze haleluya irangije nabahagurutsa kandi nibicere bishira kwa farao imana ikunda ko twibera muri buno buzima bwo guhora tuyibutsa kuko kuyibutsa nukwacu kwibuka nukwimana gusenga nukwacu ariko gukora nukwiki ubuzima busenga abantu baba muri buno buzima bibiliya ibita abanyamahirwe kandi kagaruka ikabita ubwoko yagaruka nanone ikabita abana kuko abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba bana b'Imana bibiliya yagaruka ikabita ibyaremwe bishya habikorino 5:17 ibiti byaremwe bishya cyaremwe gisha n'iki irimo igisobanura iravanga umuntu wa kera aba yarapfuye umuntu wa kera bisobanurwa ngo uwo uburi umuntu mushyashya ariko uba mushyashya ariko we ariko Kristo yageze muri wowe amen amen ni uba mushya muzi igikoma bita sosoma burya sosoma ni amafu atatu so soma soja sorogo mayis so soma mu bikoma biryoha bya mbere so soma burya ni ya kwanza ntabwo ari ifimwe oya ni amafu atatu yivanze ariko avamo ifimwe ifu iryoshye nuko nguko iyo abantu bivanze na Kristo bararyohasha haleluya muntu wivanze na Kristo gye nangiye gusenga ndi ndafashwa nangiye gusirimba muntu arambwira ati ugenda gakenu nkandagira ndakwereka mpita mvuga nti wowe uri amasaka ntabwo ibigori na soya birajyamo yarambihiye ni wowe uri amasaka kabisa Paulo arambuka ngo amenya ko icyo kirwa cyitwa Merite amaze kuhagera ngo bene igihugu baramwakira bamucanira umuriro ngo ariko muri uwo muriro ngo haza kuvamo igikururuka kimuruma ku gikonjo ikimwe cyoreka nkubwira iyo Kristo mwamaze kwivanga agukorera akantu kamwe gakomeye ahita ahinduka antivirus muri wowe iyo mwicanze ahita ahinduka antivirus yego hanyuma ngo Pauli gikururuka kimurumye ngo kinamushyiramo ubumara noneho rero nimureke mbabwire bwa bumara bwaragiye busanga mati virus ngabaraho bategereza yuko ari bupfa kindutse ngo cyangwa ari bubyimbirwe ngo baraheba bahita bahindura bati ni Imana avuye aho ngaho ageze i Roma itabwira b'i Galatia ngo napfanye na Kristo nzukana nawe mbambanwa nawe ngo ari ku busige uriho ni Kristo uri muri jye mureke mbabwire Kristo uri muri twebwe iyo ataza kubamo ngahinduka antivirus ibikururuka byakurumye kandi bikakurumaho abantu babona bikagutera ubumara ntabwo uba ugihari dushimiye Kristo watubereye antivirus Kristo yatubereye antivirus amen amen aba bantu barimo baba mu buzima busenga nari nshatse kuvuga ko bibiriti ibyaremwe bishya baba barivanze aba zaburi yamavuzeho ya 92 iravuga ngo batewe mu rugo rw'Uwiteka bazashishira mu bikari by'Imana yacu zaburi ya 84 ibagarukaho iravuga ngo kuko bagenda n'inzira zigana i Siyoni mu mitima yabo niyo baciye mu gikombe cyitwa baka waba bahindura ahantu h'amasoko komera imana amashyi menshi cyane ngo kandi bakomeza kwera bazagumana amakakama n'itoto kugeza bashaje niyo mpamvu mubona bariya basaza itoto ari ryose
kubera Imana iri muri we. Amen. Kuki dukwiriye gusenga? Kuki Imana ishaka ko dusenga? Mureke mbabwire impamvu imwe izindi nzazivuga. Iyo dusenga kimwe cyo dukuramo imbaraga. Ibyo bintu nibyo dukuramo imbaraga. Ubu shobora gufata uyu musore uri hano yakwifasha ireturu wenyine yayishyira ku mutwe nta umuteye inkunga. Uyu musore ntafite imbaraga. Ubu mubona nangiriya piano nakwigira umwe nkayiterura. Urumva ndi umusore muto? Ntabwo ndi umusore muto. Ntabwo ndi umusore mutoya. Ariko izi mbaraga ziva muri kawunga n'umuceri n'ibishyimbo na soso. Imbaraga ziva hariya kerike pare muri ya masengesho ni za zindi Yesu yambwiye intumwa ngo cyakora umwuka wera n'abamanukira muzahabwa imbaraga zo kumpamya i Yerusalemu ndetse n'i Yudaya n'i Samariya ngo no kugenda kugera ku mpera z'isi. Izi ngizi ni za zindi zigaragara uri mu cyumba n'umugore wa Potifari nta munyegiputa uhari nta n'umuheburayo uhari ukabasha kuvuga ngo nabashane gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Uwiteka. Haleluya. Abantu bamwe bigeze kuyoba ngo umwana w'umwami ngo amaze gukura ashaka gushyingirwa. Shatse gushyingirwa baragenda bayobera ku mukobwa wa Sevinzi imbaraga. Wagiye ku karago imbaraga arazisevinga baramubwira bati nubwo yambara poketi ntaribi tinakayogara kanywa ariko ntanywa kenshi mubereye umugore byakunda. Mukobwa atariko muzasoma indirimbo y'ijana n'umunani ariko umuntu muje kureba mwabamuzi uwo ari we bati turakuzi turabona uteze agatambaro n'ijipo ndende ufite na bibiliya arababwira ngo noneho rero jewe ndi umukristo. Haleluya. Kandi nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Baramubwira ati ibyo uvuze ntabyo uzi uzi ibyakubaho nuramukubenza umwana w'umwami. Arababwira ngo mureke mbabwire naho naba mu rugamba nkabona n'ibyago byose njye niteguye kurwana kuko mfite umugaba n'umwami Yesu. Nituba hamwe nzahora neshi. Bati no ibyo ngibyo urimo uvuga urabivuga utaramenya utarabona ifeza n'izahabu uriya muhungu afite. Baramujyana bamwereka amazu baramutambagiza bamwereka ifeza n'izahabu baramubwira ati niwemera ukaba umugore w'uriya mwami wa kiriya gikomangoma ibi byose biraba ibyawe. Harababwira ngo ni ukuri ndi umukristo ndakomeje mu rugendo rwanjye ibyino mu isi ndabihinyuye kuko sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Baramubwira ati uvuze nabi ubungubu ugiye gukatirwa urwa gupfa. Arababwira ngo kuba ndi umukristo icyo ni ikintu gihumuriza. Icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza akaga kose. Haleluya. Haleluya. Barakore ni mwakwihanganye kufite ikintu cy'agaciro. Amen. Amen. Umukobwa baramubwira bati noneho rero zana ukuboko n'ukuguru barashumika abashumika n'ahangaha. Haravuga ati ninatumirwa njyewe ngiye gupfa ngira ibyishimo bitavugwa. Umukozi w'Imana yitahira amahoro. Amen. Izi mbaraga nizo dukura mu masengesho. Izi mbaraga nagira ngo nkubwire ngo izi mbaraga zo guhamya izi mbaraga bagasaba wowe urumurokore. Abantu barahongaho bagiye gusenga bati barambitse ifunguro ku meza bati nimureke dufungure
urimuru murokora umwe uti ubuse ndasenga rije genye nuri hanora bakubitama amafurushati nawe gatukubita mu keneye imbaraga urabeshye keneye imbaraga keneye imbaraga ntumbeshye ukeneye imbaraga no umukozi niyebesha menitas urukana mabuja ndagukata hari itasi yonyine meni ukeneye imbaraga rwose ukeneye izateruriye imigiseri zura zifite ariko imbaraga zo kwihangana itasi menetse ntazo ufite ukeneye imbaraga harimo abantu bakeneye imbaraga ibuka nawe ibindi bintu ukeneye imbaraga ibuka nawe ibindi bintu ukeneye imbaraga ubundi uhaguruke dusenge mu izina rya Yesu haguruke twinginge Imana urumva udakeneye imbaraga uzi ko umuntu yambwiye ngo nge ntago nzatanga icyacu tijyewe nanika kanyi icyacu sindacyumva na n'izi saha akeneye imbaraga haguruka dusenge nimba wumva ukeneye imbaraga nuko nari mvuze nimba wumva ukeneye imbaraga haguruka dusenge twinginge Uwiteka amanura imbaraga muri riteraniro guha imbaraga zo kunesha ibyaha izo ntizibonerwa muri kawunga ahubwo zibonerwa mu isengesho hindura ubuzima wibere mu buzima busenga niho uzavana imbaraga ubwo mwese imbaraga muzifite reka ninginge pastoro uyu uwo hagati aze asenge ariko intego nyamukuru y'iki giterane intego nyamukuru ya zino piano na zino n'izimigiseri no kugira ngo muri riteraniro nihaba harimo umuntu wakira umwami Yesu ngamubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwe asamura ukuboko tumusengere by'umwihariko iyi niyo ntego niba urimo zamura ikiganza ndaba nakubonye nimba urimo zamura ikiganza hindura ubuzima wibere mu buzima busenga Imana iguha umugisha nakubonye zamura nawe ntago biteye isoni nuko natwe twaje twinjiye mu rusengero twumvise Imana ihamagaye bahamagaye bihana natwe turaza nimba urimo zamura ikiganza ntago biteye isoni tambukuze yizire Ngwino nakubonye wa mugabo wizire ntabwo biteye isoni ngwino dusenge yizire ngwino dusenge narimvuza ngo nimba ushaka uri muri riteraniro ukaba wumva wakwakira umwami Yesu ukumva ntabwo bikoje isoni urabufasha icyemezo cya kigabo kandi kitagayitse zamura ikiganza ndakubona yasize intama 99 aza gushaka imwe yazimiye zamura ikiganza nta wundi wazamuye ikiganza mundebere nimba ntawe ndi kubona Imana iguha umugisha ngwino mugabo iyizire n'ukuri ufashe icyemezo cya kigabo kiza kitagayitse Imana iguha umugisha reka ninginge umutambyi agusengere turimo twitegura gusenga yavuze ngo dukeneye imbaraga ni bande bakeneye imbaraga abantu benshi barabura ari kuvuze ngo ninde ukeneye ibishyimbo muri riteraniro kavuga ninde ukeneye gahunga ninde ukeneye akazi ninde ukeneye VWIP ninde ukeneye Rava4 bahagurukira icyarimwe ariko reka mbabwire muri riteraniro abantu bakeneye imbaraga z'umwuka wera nibageje urudusenga Imana tugiye gusenga none se umuvugabutumwa ari inginga tugeze mu minsi ikomeye iminsi igoye ubu tuvuze ngo umushomeri ushaka akazi bazira icyarimwe twavuga ngo bakeneye imbaraga z'umwuka wera abantu bakicara none muragira ngo tugire dute tugiye gusenga Imana reka saba abashumba bigire hano kugira ngo dusengere uyu mukozi w'Imana tugiye gusengera uyu mugabo n'uku natwe twaje kandi Imana irashaka kugukoresha muri iki gihe ukajya ukora umurimo w'Imana wivuga butumwa wo gusenga ugasengera n'abandi kandi namwe torero mukeneye imbaraga z'umwuka wera kuko iminsi ni mibi iminsi iranyerera reka mbabwire
umuntu tuzuye imbaraga z'umwuka wera azajyana n'isi ariko ni mureke dusaba imbaraga z'umwuka wera amina haleluya torero haleluya torero haleluya abakunda yesu haleluya abakena imbaraga z'umwuka wera haleluya abashaka kuvuga yesu haleluya abashaka gutsindishirizwa haleluya ndagira ngo muzamure amajwi yanyu haleluya Imana yacu tuyikwemera amashyi menshi cyane kubera ko dukeneye imbaraga z'umwuka wera dukeneye imbaraga zibohora dukeneye imbaraga zikiza dukeneye imbaraga zizura dukeneye imbaraga zihumura dukeneye imbaraga zizibura ibyazibye dukeneye imbaraga z'umwuka wera maze itoro ry'Imana tugakora umurimo twuzuye imbaraga z'umwuka wera reka ninginga umushumba asenga Imana kadusenga Imana tugiye kubanza gusengera abifuza imbaraga niturangiza umushumba nawe arasengera mwene data upfukamye nyagasani Imana ishobora byose turagushimiye Imana mu izina rya Yesu uri Imana yo gushimirwa uri Imana yo gupfukamirwa turagushimiye Imana kwavuze ijambo ryiza uravuga uti muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira muzabagaho kumpamya uhereye Yerusalemu Isamariya Yudaya no kugira ku mpera y'isi ndagushimiye Imana ko watanze umwuka wera nk'umufasha rw'abane natwe nyagasani mwami uyu munsi uyu mwanya turi imbere yawe kandi itorero ryawe rikeneye imbaraga muri iyi minsi igoye rikeneye umwuka wera muri iyi minsi iruhije iminsi igoye umugenzi data wa twese ndakwinginze Imana kugira ngo urekure umwuka wera waduhaye mwami kugira ngo urukire muri aba bantu data wa twese kugira ngo uyu munsi ibidasobanutse muri bo bisobanuke nyagasani mwami babashe kuba abahamya bo guhamya ko nta yindi mana ihwanye nawe urakoze nyagasani byabereye Yerusalemu nyagasani byerekanye imbaraga zikomeye kuko mwami Imana intumwa zimaze kuzura umwuka wera abantu batangajwe n'ibibaye natwe mwami turifuza ko abantu batangazwa n'umurimo wa mwitorero nyagasani mwami reka umwuka wera yururuke kugira ngo akore imirimo n'ibitangaza Imana hagati muri twe ndagushimiye Imana ko wumvise gusenga kwacu kandi ku mwuka wera umuduha kugira ngo tubashishe muri iyi minsi gushimiye kubyumvise kandi kubyemeye mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu amen Imana yacu Imana ikomeye turakwereka mwene data haba inshuti wumvise ijwi ryawe wumvise imbaraga z'Imana zihindura ndibuka Zakayo ari harya ari Yeriko yamaze kumva kuko uwahageze warararamye ureba ari hejuru y'igiti cy'umuvumu uramubwira ngo ururuka vuba uyu munsi ndarari wawe Zakayo akwakira nezerewe abantu bari bazi imikorere ya Zakayo baravuga bati Zakayo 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 ariko uyu mwanya dusengeye haba inshuti kugira ngo amateka yiwahindurwe imbaraga z'umwuka wera zimuhindure Zakayo akwakira nezerewe aravuga ati umugabane wa kabiri w'intu byange ndawo abakene abo nambuye ndabakubira ijambo ryawe ratubwira ngo Yesu abwira Zakayo ngo humura uyu munsi ndarari wa haba inshuti utahane nawe umwere kuko agomba kugenda kandi umugirire neza umuha amahoro adatangwa n'abantu turagushimiye reka tugukomera amashyi kuko utahanye na haba inshuti uni munsi mwanya umwe tuzabone agera ikirenge mu cyawe abatizwa mu mazi menshi kandi aho hagera hose bamenya ko haba inshuti yahinduwe n'ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu amen.